hari abarokotse jenoside yakorewe abatutsi basaba inzego zibishinzwe kurushaho gukurikiranira hafi imikoreshereze y'inkunga leta igenerahabarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yo ivuga ko akenshi iki kibazo giterwa n'abayobozi mu nzego z'ibanze batuzuza inshingano zabo jean paul maniraho na jeanvier mbonye muvunyi barakomeza mu nkuru irambuye Munyabugingo nyabugingo w'imyaka mirongo itanu n'icyenda na nizaimana onurayisi faul w'imyaka mirongo itandatu n'umwe bombi barokokeje jenoside yakorewe abatutsi murenge wa nyarugenge mu mujyi wa kigali bavuga ko bamaze imyaka myinshi ku rutonde rw'abagomba guhabwa amacumbi ariko ngo ntibyigeze bishoboka kubera impamvu batigeze basobanukirwa nk'ubu se ko ari na lise yagiye yaba yemejwe ku itariki icumi nimba ntibeshye bashyiramo abo bishakiwe ubwabo barokokije hano Murenge wa nyarugenge umuntu waje afite taransiferi agashyirwa ku rutonde rw'abantu baza amazu izina rya ridahari aha ni mu mudugudu Gataramo mu kagari ka mu Murenge wa nyamirambo mu karere ka nyarugenge umujyi wa kigali niho umunyabugabo Vigitori w'imyaka mirongo itanu n'icyenda y'amavuko acumbitse ndetse ubuzima abayemo muri iki nzu y'icyumba kimwe ifite metero ebyiri kuri ebyiri ubwo bwatumye aragiza abana b'abakobwa batatu umuhungu ni we warimenya abakobwa bari hano ndahakwereka warabaragije rwose pe ni ahangaha mba si gihe we uhishyura uwawe n'ufitiye abana ni we wishyura ahangaha kuva mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda n'umunani imiryango magana mirongo ine yo muri uyu murenge wa nyarugenge yubakiwe inzu ku nkunga ya leta igenerwa abakoresha jenoside batishoboye perezida wayibuka Murenge wa nyarugenge Kayihura ikayihura ibarisite ko ikibazo cya nizu yimana onestow na munyabugingo victoire yakimenye kera ngo impamvu bataha icumbi akenshi byaturutse ku byemezo byafatwaga n'inteko rusange yababakuje jenoside muri uyu murenge icyo gihe baje kuhareba bibiri na makumyabiri na gatatu kubera ko bagiye babarwa buri gihe buri gihe kera ntibagaragara uranyebera ikosa ntiriya ryabo nikoza ntabwo ari irya ariko biri gukosora gute biri gukusurwa n'ejo twari turi mu nama yo kwemeza ay'imishinga tuvuga ikibazo cya mugihe wari umushyize twarakivuze ni perezida we ndanamukunda kuko nzi imibereho ye ko agomba kujya ku rutonde akazaza mu bantu ba mbere kubera ko yagiye arata igihe kinini banyura bavuga ko ari ibintu bibagora kubyakira kuko ku rutonde rw'akagari baba basohotse ku myanya y'imbere uretse uyu mwaka wonyine kuri uwo mu gihugu hose habarurwa imiryango bihubit bitanu na magana n y'abarokotse jenoside batishoboye itarigeze ibona icumbi harimo imiryango isaga mirongo itanu yo mu murenge wa nyarugenge minisitiri y'ubutegetsi bw'igihugu imana jean claude avuga ko abayobozi mu nzego z'ibanze badakurikirana ibikorwa byo gutera inkunga abarokotse jenoside batishoboye baba bari mu makosa uyi minisiteri igiye kubikurikirana niba hari umuyobozi usinzira ibintu abaturage bakarenganwa uwo muyobozi nakanguke akurikirana ibiberiwe namusaba rwose nakanguke arebe okay, nadakanguka na ntadakanguka na uko tuzamukangura komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside mu mutwe w'abadepite iherutse gusura uturere twose mu gikorwa cyo kugenzura uko abarokoza jenoside babayeho nyuma yuko inshingano z'ibigo nka farge na senrg byakurikiraniraga hafi imibereho yabo zimuriwe muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu na minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu perezida wiyi komisiyo depite nyirahirwa veneranda avuga ko ibyavuye muri izo ngendo n'imyanzuro y'inteko ku bibazo byagaragaye bizamenyekana mu bihe biri imbere uwo mushinga w'imyanzuro rero biterwa n'uko uzaba uteye kandi nawo ukorwa hagendewe ku bibazo byagaragaye iyo habayemo gutumira nyakubahwa minisitiri turamutumira iyo habayemo umwanzuro usaba urwego runaka kugira icyo rukora dukurikirana ko byakozwe nuko bizagenda mu biganiro nyunguranabitekerezo abadepite bagiranye na minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu iyi minisiteri yavuze ko aho abayobozi mu nzego z'ibanze bafatanya n'inzego zihagarara ibyo jenoside uko bikwiye ufashe leta ibagenera utangwa neza kandi bugahera kuba babaye kurusha abandi jean paul Maniraho i kigali